Reka twihute cyane twinjire mu makuru tugiye mose ku gatoya. Reka tubanze tugere mose ku tubanze turebe iyi nkuru yaciye ibintu kuri social media irimo igaragaza neza neza ukuntu Uburusiya nta soni bagira, baratinyuka baravuga ngo bagiye ngo nabo bashizeho impapuro zita muri yombi ngo wasohoye itegeko rifata Vladimir Putin muri ICC. Icara hamwe ntunyeganyege, noneho ubundi nkuramburire fresh iyi nkuru. Ni ka kazi twiyemeje kandi tugomba gukora uko byagenda uko ariko kose. Ego, na makuru yakomeje kugenda ajya ahagaragara agaragaza neza neza yuko hariho yuko hari umugambi uri gucurwa umurusi abarusi yabashaka ngo guta muri yombi umugabo witwa Muhammad Khan. Ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV Venevere Frank nkuko bisanzwe, ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukamwiteguye ko tujyana gatanu kuri gatanu mu makuru tubagezaho umunsi ku gundi. Uwiteka komeza kumpera umugisha kuko uri umutaramo duhorana. Niba uri kwerekeza mu bice by'i Musanze ukaba wariho uri kujya kano kanya tuvugana, wibuke uce muri Musanze aho ngaho muri garde, noneho uhanyure muri alimentation imaze kuba ubukombe yitwa La Victoire. Uraza kwakirwa n'uwitwa Jean Claude araguha care, hanyuma agupfunyikire na care kubwire yuko n'ubutaha uzagaruke kandi uzaba wisanga ko biri bugende. Ukimara kumuhahira aragupfunyikira neza akohere ugende ugere iyo ugiye. Reka twihute cyane twinjire mu makuru tugiye mose ku gato ya. Reka tubanze tugere mose ku tubanze turebe iyi nkuru yaciye ibintu kuri social media irimo igaragaza neza neza ukuntu Uburusiya nta soni bagira, baratinyuka baravuga ngo bagiye ngo nabo bashizeho impapuro zita muri yombi ngo wasohoye itegeko rifata Vladimir Putin muri ICC. Icara hamwe ntunyeganyege, noneho ubundi nkuramburire fresh iyi nkuru. Ni ka kazi twiyemeje kandi tugomba gukora uko byagenda uko ariko kose. Ego, na makuru yakomeje kugenda ajya ahagaragara agaragaza neza neza yuko hari umugambi uri gucurwa umurusi abarusi yabashaka ngo guta muri yombi umugabo witwa Muhammad Khan. Uyu nguyu akaba ari umushinjacyaha mukuru w'urukiko rwa ICC. Baramuziza iki? Baramushakira iki? Basohoye itegeko rivuga yuko ndetse banashiraho n'ibihembo ngo bishobora guta muri yombi uyu mugabo Muhammad Khan. Uyu nguyu akaba ari wo wasohoye bwa mbere ibaruwa cyangwa se urwandiko inzandiko zita muri yombi Vladimir Putin yagirizwa ibyaha akurikiranyweho byo kwiba abenegihugu ba Ukraine, akaba yatanze amategeko akabatwara mu gihugu cy'Uburusiya mu buryo butemewe n'amategeko. Ibi bikaba ari byo bimwe bakurikiranyweho Vladimir Putin ndetse n'ushinzwe uyu muryango ushinzwe iki kigo kirengera abana uyu nawe ni Zakharov nawe bamushiriyeho ibihano byo kumuta muri yombi. Ibi rero byakomeje kurya abarusiya. Mu yandi magambo nkurikira wumve, nuko bazi neza yuko Vladimir Putin nta mudendezi afite ndetse nta mutekano afite kabone, nubwo bavuga ko badashobora kumufata. Ariko izi zandiko mu magambo ya Vladimir Putin aganira na bamwe mu bajyanama be yababwiye ko zimubangamiye cyane kuba zihari, ndetse zikaba zivuga yuko aho yatirimukira mu bindi bihugu bikigendera ku mategeko ya ICC abafite urwikekwe ko bashobora kumufata. Yego, tubyemere. Mushobora kuba mwe mudukurikira kubera ubufana bwinshi mugira muri mwebwe, mukumva yuko yenda bitanashoboka kuba bamuta muri yombi. Twemeranye nanjye yuko yenda bishoboka ko batanamuta muri yombi, ariko ntabwo biba bikuraho iri tangazo cyangwa se izi nzandiko kuba badashobora kumufata.
ubu ushobora kuba gukomeza ubakwepa kwepa ariko baguci babashije kuguca muri yombi bakagufata bya wakwisanga irahe. Rero icyo nakubwira cyo nubwo ibingibi byakozwe Uburusiya nabwo bwavuyeyo buravuga buti ko bimeze kose ntabwo bishoboka, natwe uyu nguyu tugomba kumufata kuko dufite ingingo ivuga iti dufite ingingo mu mategeko yacu y'Abarusiya ivuga iti umuntu ari we wese uzagerageje gushinja ibinyoma, umuntu ari we wese ukamushinja ibinyoma, umushinja ubwicanyi cyangwa ukamubeshyera, ukamugerekaho urubanza atigeze akora. Aya ni amategeko y'Uburusiya ngo umuntu washinjije umuntu urubanza ndetse ukamusebya ari n'umuyobozi w'igihugu ngo byanze bikunze agomba gukurikiranwa mu mategeko. Iyi niyo ngingo yonyine Abarusiya bahagararaho bavuga yuko uko byagenda kose bagomba gukurikirana, bagomba gukora ibishoboka byose bagakurikirana uyu mugabo Muhammad Khan ngo wagerageje gutinyuka kuba ashobora kwemeza yuko Vladimir Putin ashobora gukurikiranwa na ICC. Ibi rero byatumye Uburusiya bushiraho akayabo k'amafaranga menshi kugira ngo barebe ukuntu bashobora kuba nabo bakora ibishoboka byose bagata muri yombi uyu mugabo w'umushinjacyaha w'urukiko rw'ikirenga. Ubu niwo muhigo bashizeho akayabo ngo nabo bamushakishe bamute muri yombi ngo kuko yubahutse ngo gusohora impapuro kuri Vladimir Putin. Ahubwo wakwibaza uti ni ukubera iki bumva ko umutegetsi wese ukomeye yenda niyo yaba atari Vladimir Putin cyangwa se ari n'uwundi ukomeye niyo yaba Umunyamerika cyangwa uwo mu Bwongereza, kuki bumva ko izo mpapuro ziba zitagomba kubasohokeraho ngo babe bata muri yombi? Ibi jyewe sinjya mbikunda habe na gato, sinjya nkunda abantu bishira habona bakumva yuko amategeko agomba kureba abantu bamwe abandi ntabarebe. Iki nyanga kubi nyanga mafuti sinkunda mafuti habe na gato. Nituzaba tunaganira twarahuye uzasanga ntakunda mafuti n'ibintu byo kubeshyabeshya simbikunda. Aya ni amafuti, mvuze ko ari amafuti byaba ari byo. None El Bashir ko bazimushiriyeho cyangwa abandi bantu bose ko bagenda bazibashiriraho izo mpapuro ko batarahaguruka mu gitondo ngo bazinduke bavuga ko bashaka gufata abacamanza baba babaciriye izi manza? Ibi rero ni ukwishyira hejuru kabone niyo yaba ari Umunyamerika niyo yaba ari Umwongereza. Izo mpapuro zasohotse yego zigomba kuba zihari nk'uko amategeko yabo abivuga. Ntabwo abantu bakomeye bakwiye kubaho kugira ngo babeho ari abagomba kwica amategeko aba yaragiyeho kandi babizi yuko ayo mategeko ahari. Ubu rero kadutegereze turebe. Muhammad Khan uri utangiye gushakishwa n'Abarusiya, turebe iherezo ryabyo uko bizagenda. Jyewe ndahari gatanu kuri gatanu, Uwiteka akomeze aguhezagire. Ndagira ngo rero noneho twihuse cyane tugaruke ku witwa Twagiramungu Foste alias Rukokoma. Uyu musaza rero benshi mu Banyarwanda nk'uko ku mbuga nkoranyambaga bakunze kubivuga usazanye ubusa, akomeje kugenda atangaza amagambo atandukanye yibasira nyakubahwa Perezida Paul Kagame ndetse n'Abanyarwanda bose muri rusange. N'ibikorwa amaze igihe kirekire akora, bibaye ngombwa rero ko natwe duterera amaso ku mbuga nkoranyambaga maze tukarebera hamwe icyo Abanyarwanda bavuga kuri uyu musaza usazanye ubusa nk'uko bakunze kubivuga. Ariko kandi hagati aho turaza no kwifashisha iyo baruwa ubona imbere yawe nk'uko bigaragara neza yandikiwe i Kigali ku wa 10 Nzeri 2023. Yari baruwa yari yandikiwe umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Niyo rero twe turaza gushingiraho dutesha agaciro ibyo amaze iminsi atangaza ku mbuga nkoranyambaga. Benshi banakomeje kugenda batangaho ibitekerezo, nongeye kuguha ikaze rero gusa nkanakwibutsa ko byoroshye cyane gukomeza kubana natwe no kuri bo. Hasi handitse subscribe, ubundi amakuru yose rwose ukajya ukomeza kuyabonera ku gihe. Ni amakuru tuba tukugerezaho ku gihe n'ubundi, kandi akaba ya makuru y'ukuri, amakuru abazira ibihuha. Nitwagiramungu Rukokoma yibukijwe ibyo yandikiye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame ni mu myaka 20 yose ishize. Umunyapolitiki Faustin Twagiramungu, mumbabarire ntabwo ari umunyapolitiki,
Nuwitwa Foste twagira mu nguru koko mahumaze iminsi anenga imiyoborere y'u Rwanda yibukijwe ko mu mwaka wa 2023 ubwo yashimiraga Perezida Paul Kagame warumaze kumutsinda mu matora y'umukuru w'igihugu k'ibyavuga